Amagi nangahe? Ko noneho si abagenzi natwaye, naragowe kugera mu mujyi hano haraguru. None se uko ubizi, igare rigira moteri ngo rirazamuka? Ibi ni ibibazo pe. Ubunebwa bwose, umva igicucu wakintu uri mu kazi cyangwa uri kujabirira? Ko se wanjijiwe, ko numva uri gushaka kuntuka? Ndi mu kazi nyine. None se uri kubona ndi kugendana igare? Urabona ibi ngibi ari ikibano ndi kugendana? Igicucu gusa, uwakibona ntiyamenya ko cyikoreye inusu y'ubwenge mu mutwe gusa. Uruntu rungana rutya ntabwo ruzi gukorera amafaranga. Ariko se wanjijiwe, ko numva uri gushaka kumata, kubona uza ku igare? Iyi ngiyi ni igare, ntabwo ari moto ushaka do. Siko wasanga wibeshye mwa. Man, ndi kubireba icyo gipiripiri cyawe, niyo mpamvu ari nta nubwo rwakwifuza ko twateza imbere. Wakino 500 urayafata kugeza mu cyangwa urajabirira? OK, sawa, ntaribi. Nimba ndi buze kugusunika, ajya aho tugenda. Ja. God have mercy upon us. Ayé mi, tèmi bá mi. Eee, utangiye kunuka ku mafaranga yanjye. Wabuzwa wumvira igare urivunyuza uyarebye. Komeza unkore turebe, ndaguha 100. Uzi ko wasaze sha? Uri kubona iyi ngiyi ari inuza, ari kaburimbo God wicayemo? have- Pfu, kati amapopo y'ingurube, icara neza. Urimo urabona ukuntu uri kugenda upfuna hejuru y'amafaranga 500? Icara neza, kinga nkumbenure wanjye, geraho kinga uhita unyishyura ayanjye nkugezemo, ndaniruhiye kwanza. Rumara ugire kuntwara nabi, no ugire no kunyishyuza nabi wakino, ntabwo mwishyura, ndakora hedo mwishyure naba ndi imbwa nanjye. Ubundi iki gipiripiri nicyo kujyana muri uyu muhanda unareba nka serwakira, tugende. We kompatakasiranga tasi imbwa ziyarye, vaho umereze ibyanjye sha, kinga n'ibi bigofero byanjye bijugunya we. We. Va, va, va. Uzamuye iby'iwanyu se sha, ugize? Uzi ahantu naturutse ndi gutunekwa sha? Uri gushaka kungangarana ku mafaranga yanjye. Tuneka bene wanyu ku Iyi niyo suka ingaburira, utazibeshya ngo urashaka kunjyana amafaranga. Yaba ari isuka yawe se ukaza kuyindira akake gakeze? Ahubwo vanaho uwo muhumetso wawe wa mafumbo. Umumetso ukurisha utangiye kuwutuka sha. Ndakora mwishyuye nabandi rimwe. Nagukurura ibyo binwa wabisusa we. Mbese suka agatinda warunu. God have mercy upon us. We jo. Mereza ibyanjye sha. Ngwereze iki? Mereza. Hari ikintu twavuganye se? Umva sha, tuzahurire munsi y'iwanyu. Ubu kigize ngo kirancitse, uretse nze nkwereke sha, kitazanamenyera ngo cyansiga. She what? What? Hey! Hey! Jesus is Lord! Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Urucucu ruzi ngo ruramfasha ubwenge buke gusa, n'igare reka ngende ritware.